Murakoze nk'uko bisanzwe, muracyari kumwe na Sonia, ndi kumwe na Na Evelyn. Evelyn. Umeze neza? Evelyn, tuyoganira ku ijambo ry'Imana. Ngiye nkubaza ibibazo, urajya usubiza, ndizera ko turi buze kugendana neza. Evelyn, ese kuri wowe ni ikintu watinyaga ujya gufata initiative yo kuvuga ngo ngiye kwakira Yesu Kristo cyangwa se ngiye kuba umukristo? Ni ikihe kintu watinyaga kizakubaho nyuma yo kwakira Yesu? Okay, ikintu ntekereje nyine, ikintu natinye cyane, natekerezaga nta nshuti wagira nyine, nabaga numva nyine nta nshuti waba ufite, abantu benshi bazamuciraho. Se nyuma y'aho umwakira cyangwa se ugeze mu bakristo bagenzi bawe, wasanze ari uko nguko bimeze? Oya, ahubwo ni nabwo ugira inshuti nyinshi cyane nyine z'umumaro. Urebye naho nyine nahise ngira inshuti nyine zifatika cyane cyane. Eveline, urakoze cyane. Ese Eveline, kuri wowe ni nk'izihe nyungu, usibye wenda kuba waraboneye inshuti wenda mu rugendo rwo kuba umukristo cyangwa se urugendo rw'agakiza, ni izihe nyungu zindi waba warabonye wasangiza n'urubyiruko rundi rushaka kwakira Yesu Kristo cyangwa se rwamwakiye ariko ruri guhura n'izo ngorane? Njye inyungu naboneyemo kuruta izindi zose nyine, mu gukizwa habamo amahoro, amahoro rwose nyine. Naboneyemo amahoro menshi cyane, naratuje mu mutima. Ese Eveline, kuri wowe iyo ari ukuntu bavuga ngo gusenga, hari abantu babifata mu buryo butandukanye. Bafata nko gusenga ni ugusaba Imana gusa, cyangwa se gusenga ni ugushima Imana gusa, cyangwa se gusenga ni ukwegerana n'Imana ukayibwira nk'aho uri kubwira umuvandimwe cyangwa se umubyeyi. Wowe gusenga kuri wowe ubifata nk'iki? Njye mba numva ndi kuganira nyine, mba nexpressinga nyine ikintu cyose mfite ku mutima, mba mbifata nk'ibyo nyine. Ese iyo uri gusenga cyangwa se mu rugendo rwo gusenga, ni izihe ngorane ujya uhuriramo nazo cyangwa se ibintu biguca intege ukumva wabireka? Gusenga urumva biterwa, njyewe akenshi ama distraction nyine biterwa ahantu ndi. Iyo nyine nari muri environment nyine idatuje, njyewe nkunda gusenga nyine ahantu hatuje. Rero utuntu tw'utu distraction nkacaho, ampamagara, ibiki, nicyo njya mbona nyine kigira. Murakoze kubana natwe uyu munsi, Imana iguhe umugisha. Murakoze kubana natwe.